Icyuma bita scanner ubusanzwe kwa muganga bakita CT scan. Iyi CT ikaba ivuga computed tomography, bisobanura gufotora umubiri uwucamo uduce ukoresheje mudasobwa. Iki kireba imbere mu mubiri gikoresheje ubuhanga bwa radiyo bita X-rays. Hari indwara nyinshi zishobora kubonwa n'iki cyuma, harimo wenda nk'igihe imwe mu mitsi y'amaraso yazibye. Gishobora no kwerekana neza imvune z'amagufa kurusha radiyo. Ishobora kubona ikibyimba cyangwa kanseri mu bwonko, amwe mu ma infection nka za sinusite, inyama zo mu nda zagize ikibazo cyangwa kuvira mu nda, na zimwe mu ndwara z'umutima n'imitsi y'amaraso. Nanone scanner ishobora gufasha muganga kumenya aho azabaga cyangwa aho azafata ikizamini cya biopsy, kureba niba kanseri cyangwa indwara z'umutima byarakize, kureba niba aho bakubaze harakize n'ibindi. Scanner rero ni ikimashini kinini gikoresha imirasire yo mu bwoko bwa radiyo bita X-ray. Kiba gifite umwobo hagati n'igitanda umurwayi aryamaho, agaca hagati muri uwo mwobo. Uyu mwobo uba uzengurutswe n'ikintu gikoresha imashini ifotora ya X-ray. Iyo imashini yinjije umurwayi muri uyu mwobo, ya mashini ifotora itangira kumuzenguruka, igenda ifotora amafoto menshi mu kanya gato, iyafata mu byerekezo bitandukanye. Hanyuma utwuma twakira iyo mirasire tugahita twohereza amafoto muri ya mudasobwa iyateranya, ikerekana amafoto menshi akurikiranye ku buryo buri foto iba imeze nk'agace bakase bambukiranya umubiri, bituma umuganga wabyigiye ashobora kumenya neza ikibazo ufite n'aho giherereye mu mubiri. Aya mafoto y'uduce dutandukanye tugiye twegerana niyo afasha muganga kumenya uko ikibazo giteye n'aho azahera akivura cyangwa abaga. Hari igihe ushobora guhabwa umuti utuma amafoto arushaho kugaragara neza, ukawufata mbere yo guca mu cyuma. Hari uwo banywa, hari uwo banyuza mu rushinge, hari n'uwo banyuza mu kibuno, ariwo bita barium enema. Uwo banywa utuma amafoto y'umuhogo n'igifu agaragara neza kurusha ahandi. Uwo batera mu mitsi ahanini ugaragaza neza imitsi y'amaraso, umwijima, impyiko cyangwa imiyoboro y'inkari. Naho uwo bacisha mu kibuno utuma urura runini rurushaho kugaragara kurusha ibindi byo mu nda. Iyo umaze guca muri scanner uba ushobora guhita wikomereza imirimo isanzwe. Icyakora iyo wahawe wa muti ugaragaza amafoto neza, biba byiza kunywa amazi menshi kugira ngo ufashe impyiko kuwusohora mu mubiri. Murakoze, yari Dr. Starike Muganga.